Hano ni ubwenge. Ijya mu nzu, ibi ngibi ni iby'abagabo. Ajye muri iyi nzu, ajye muri iyi nzu. Ibi ni ibintu by'abagabo b'umugabo. Urubona nk'umugabo. Usanze iwanjye. Uri gupfa iki? Kandi umva. Kubera kumubwira ngo amazi yarahenze, arayamwira, ntanga kumusiga ku nzu. Tumushyire ku muntu cye, dushire ukuntu twamujyana Ahubwo kwa wowe muganga. hamagara Umuntu muganga. wese. Wowe nakundaga, nubwo urwo rukundo rutakiriho, ntibivuze yuko mu buzima bwanjye wavuyemo. Hari byinshi mbona bikunyibutsa, nkabura aho ngana. Umva nako urabona. J'ai une question à te poser, écoute-moi, Aïna. Vanessa, Vanessa, Vanessa. Mwaje mukamfasha, ndebe ukuntu baza, mwaje mukamfasha. Warankunda. Vanira, ngwino umfashe, ihute uzane amazi mu nzu, uzane amazi mu nzu. Ugera inama rusange usindagize, oya darling, kuri ntagufite nta ubuzima. Vanira, ugeze amazi mu nzu. Amakosa yanjye yose ndayemera. Yeah. Toutes les bonnes choses ont la fin, Vanessa. L'ignorance est une mauvaise chose. Umusanzu aryamye hariya, yahatse umwana w'umuhungu amazi yo kunywa yabuze. Danser sur la vie, tout est permis en amour. Vouloir, c'est pouvoir. Umuzi w'uno mwana. Twariganye. Vanira! Vanira! Amazi aho ngaho. Vanira, bangukana amazi. Mwanya wampaye None se ngira inama muri iki? Dushaka ukuntu yajya kwa muganga. None se umuntu umeze turamuhuza. Byagenze bite? La fin, Vanessa. L'ignorance est une mauvaise Munsi umusanze mu muhanda, mama? Nsanze aryamye ku nzu, ari gusa umwana w'umuhungu amazi yo kunywa. Numva umwana ari kumubwira ngo amazi yarahenze, arayamwira, ntanga kumusiga ku nzu. Tumushyire ku muntu cye, dushire ukuntu twamujyana Ahubwo kwa wowe muganga. hamagara Umuntu muganga. wese. Muganga si Nese aramusanga hano cyangwa tumujyane kamamagara? Ahamagara, ikibazo cyabugira amagambo menshi. Cyangwa se dushaka umuntu wadufasha iki? Dushaka umuntu wadufasha tumugeze kwa Nahamagare muganga. muganga tugire inama. Ntabwo ari kwitaba. Mira, byibuze agere mu None nzu. urahiyerwa, tumwinjize mu Ntabwo muganga ari kwitaba. Tumuryamishe. Reka tube tumujyanye mu nzu. Haguruka tumuterure, wowe banza uhaguruke. Vanira aba yifitiye telefone nta Vanira, za telefone. Fata hano, ugende nure hano, ntabwo muri kumwe. Wowe fata ku kibuno. Abakobwa b'i Kigali. Uti speaker, iyi nzu yajyamo speaker harimo n'umuriro. Ubu reka kwigira nyamwinga, reka kwigira nyamwinga. Uyu mbwa se uri kumukira yabwiye ko ubujura yaje. Umva mwana, reka nikomereze, uri unyica akazi. Gira vuba vuba, mpereza amafaranga nigendere. Nakubwiye ngo nta mafaranga na make ndi buguhe. Niba wumva yuko jewe ibyo ndi kukubwira udashaka kubyumva, ngaho twara ikirego ku murenge, jewe nze ale burane nawe. Ariko uri kubwira. Urabona ngo uraza ngo uri gushaka kunkandagira ngo Ntabwo tuzi uko nta ukamenya. mafaranga ndi buguhe. Ndakubwiye ko nta Nawe mafaranga. usohotse muri aka kazu nawe se? Ndabona. Umva we, umva wa mbwa we, mvuge kabiri ntongere. Zana amafaranga cyangwa niteye mukire. Umva mudugu, ndakubwiza ukuri neza yuko nta Urongera kunyunga urutoki wowe, ndakudunda wakibwawe. Ariko se Gaye, warwaye gute kugera n'aho uremba? Si we wagira ubumuntu? Umuntu ararembye, ameze nabi, nawe urimo uramubwira ntanabasha no kuvuga. Wajya ugira ubumuntu. Ariko Vanira, kubaza Gaye uko ameze ubwo bigutwaye iki mu by'ukuri? Nese urabona avuga? Ubwo urabona niba ufite umutima wenyine, inze twese tumwicare mu kanwa nk'uko wabigenje. Ibyo bintu nimubireke. Ahubwo mujyane mushakire essuie-main, umushyire muri douche, abanze yoge, wenda araza kumera neza. Ariko se uretse, allo, karameke Vanilla, telefone yiwe iri iruhande rwanjye, ntabwo ayifite, akamuguhereza akavugana na Kevin. Hello. Umva mbwirwa, ntabwo ndava mu rugo, please. Let's talk later. I have a problem here. Okay. Mwihorere, reka tuze dutabaza undi mwana. Ye, uraza kumera neza. Ese ubundi waje ukanamfasha? Yamureka aramushobora, nagire turebe ko yatora akabaraga. We ihangane mama. Umva nkubwira wa mugore we, umva. None ko ndi umuyobozi, ubuyobozi bwanjye, wait, ubuyobozi nabushyira hanze, wowe nkabanza nakumwomba. Ndakubwiye. Nkakumwomba no kopeti nakumwomba. Attention, ntuzanyubahuke, singana nawe, sindi mu myaka yawe. Nakubwiye ngo jya mu nzu. Hano ni urwego. Jya mu nzu, ibi ngibi ni iby'abagabo. Ajye muri iyi nzu, ajye muri iyi nzu. Ibi ni ibintu by'abagabo b'umugabo, urubona nk'umugabo. Usanze iwanjye. Uri gupfa iki? Kandi umva, ufatane. Uriya mwana yababaye, yababaye cyane. Narebye ntabwo ameze neza. Ariko va ubona ukuntu kabarira kagira umutima mwiza, biriya bintu biba binshimishije cyane kuba umukobwa mwiza nk'uriya ugira umutima mwiza, birandyohera mu matwi yanjye. Njyewe mba mbona byaba byiza, ariko buriya Mbese ari umutima mwiza cyane no kwigaragaza. Gusa yigaragaje ati kuba yafata umuntu akamutwara, hari ikintu kidasanzwe akoze. Ahubwo wowe ni uko wowe utabishobora, ubwo ubigize intambara. Ahubwo ajya afite igitekerezo. Icyo gitekerezo? Se kubona Kenshi twamureze kuva kera, njye wenda namutanzeho ibintu byinshi cyane, banseka, bambwira ntabwo umwana uzamukuza, none ndamukujije. Buriya Keri nta kuntu yabana na Vanilla, Vanilla akaturera umukazana. Keri akabana na Vanilla? Yewe, bakamera gutya nyine. Ibyo ntacyo byaba bitwaye. Kuko urabona iwabo bafite amafaranga, iwabo bafite amafaranga menshi, papa we afite amafaranga ajojoba, bafite amato za Tanzania, bafite amakanya za Dar es Salaam. Umva, barakoze ku rwego ntabwo ukuntu nkubwira. Kandi abana batanga amafaranga y'umutekano. Ariko Vanessa warambona, urabona ngo ntandukanye n'umugore wanjye. Sinone byagihera. Ibaza ko yanze gusigira umuntu n'umwe mu Rwanda umutuye akazi cy'uriya mukobwa. Byose se yanditse kuri Vanilla? Cyane rwose. Urumva rero abanye na Keri, amafaranga yose twayabasarura. Keri se uba burase Vanilla yamwemera? Vanilla nakiyemeza. Akatamwemera niyo yaga kumwemera ku mbaraga zo kumutereta, tuzashaka n'imiti ndetse n'imiti. Vanessa, Vanessa, Eric Free Production. Nawe niba wumva warankundaga by'ukuri. Reka ntabwo nzahora mu nzu nk'iyi ngiyi, nshaka nanjye kuba muri etaje, imitungo yose yatuzaho, tukaguza nk'akamafaranga, kandi wumva ko Bahita nawe bayaduha se? Batayaduha se, wumva inyungu yabirimo, tukajya tuba mu nzu nziza, etaje nziza, nawe ukazashaka umugabo w'igikomerezwa. Urumva ari amata ariyo. Kandi buriya bumvishe ngo umusaza wanjye, ku bantu bamaze kubona ko kera turi famille imwe, abana n'uriya mukobwa w'umukire. Teka ibintu bijyaho ibindi bintu. None se ariko se erega genza ubwenge, ahubwo wowe muzajya muganira, nawe ukumva ujye ukamutamo gake gake, ariko mu bwenge uvuge ko iri n'umwana mwiza, wijijishe nyine ukuntu kwaje, ku buryo bizarangira yatakaye atazi ukuntu byagenze. Agomba, ibyo bintu bigomba kuba byo. Sha rero ndumva naniwe, ngiye kuba ndyamyeho gatoya, sibyo? Ok, nta kibazo. Sawa. Ntegereza. Utegereza. Umeze ute se? Ndakora, ariko nza mwana n'amafaranga, umutekano, nta kindi. None se ko ndi Unyifatishwa, ariko ubundi umpamagara unyita chéri, sinakubwiye ko mfite umugore hano? Umugore wanjye tutashwanye atirukanye. None se niba nkuhamagaye wagiye umuhunga? Noneho njye ndeka kuguhamagara, njye ndeka kukuvugisha. None se utansenyeye hungutse ikize? Wamuretse se tugakomezanya? Nisa. Ah, reka, reka, reka. Reka rwose. Urabona None se ubu nsaba nicyo kikuvanye mu rugo uza kumbwira nabi? No. None? Kandi uzi ndabuzwa n'ikibundi kubwira nabi wansenyeye. Nze ngusekere nkurebe mu maso twasamye. Cyane ari inkoreye koko. Niba babyikoreye ntabwo No, ari njye. buriya nakunda nkumva ko uri umukobwa w'umusirimu uzi ubwenge, uzi gukina deal Ese neza. abasirimu None ndeba. ntibahamagara? Ese guhamagara, njyewe namubwiye ngo uhamagare umugore. Niwe wabyiteye, wajyaga kunyandikaho se chéri n'ibindi nk'ibyo kubera iki? Wakabaye waranyanditseho Rufonsi, umukuru w'isibo ya gatanu, ushinzwe umutekano, ushinzwe abana bo mu muhanda. Nimba waragiye kunyandikaho ibindi bintu byagombaga kubyara ibibazo. Nuko nyine narakotoye. Ntakundi. Ahubwo nyibwira, ese amakuru ya cya cyane ubushize wari wamuje nacyo? Harya Vanessa, Vanessa, Vanessa. Eric Free Production. Nawe niba wumva warankundaga by'ukuri, yo fata umwanya utera intambwe usange usindagize. Hoya darling, mu kuri ntago mfite nta buzima. Amakosa yanjye yose ndayemera. Yeah. Toutes les bonnes choses ont la fin, Vanessa. L'ignorance est une mauvaise chose. La tolérance n'est pas quittancée. La variété est le seul de la vie. Tout est permis en amour. Vouloir, c'est pouvoir. Vanessa, Vanessa, Vanessa. Umwanya wampaye ndawicuza, nawe upfushije ubusa. Toutes les bonnes choses ont la fin, Vanessa. Oh. L'ignorance est une mauvaise chose. La tolérance n'est pas quittancée. La variété est le seul de la vie. Tout est permis en amour. Vouloir, c'est pouvoir. Vanessa, Vanessa, Vanessa.